Yesu ashimwe cyane. Turabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe kandi turabishimiye cyane. Hari hashize igihe kinini cyane tudaherukanye, ariko nanone tubazaniye message. Umuntu yaramaranye imyaka myinshi, rero tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Muze kwiyumvamo ikaze, yaba bari mu Rwanda, bari ku mugabane wa Afurika, abari ku mugabane wa Amerika. Turabakunda cyane, yaba iy'amajyepfo cyangwa iy'amajyaruguru. Tubahaye ikaze kandi Imana ibane natwe muri uyu mwanya tugiye kuganiramo. Abari muri Aziya, abari muri Europe cyangwa se Burayi, Imana y'amahoro ibaha umugisha mwinshi cyane, kuko tugize umugisha udasanzwe kugira ngo twongere tubane nk'uko mubitwandikira, nk'uko mubidusaba kenshi, kandi mudukurikiranye mu biganiro byinshi twagiye dukora tubagezaho by'ijambo ry'Imana. Mwatweretse ko mudushyigikiye kandi turimo turushaho gufashwa, kandi hari benshi bimaze kugira umumaro, hari benshi bimaze guhembura, hari benshi bimaze gukiza mu mitima yabo. Imana iduhana umugisha. Hanyuma reka dusenge kugira ngo twumve icyo Imana iduhaye, kugira ngo dusangire, twumve message Imana impaye kubagezaho. Imana iduhana umugisha. Imana yacu kandi Imana yo kwizerwa, tunejejwe n'uyu mwanya uduhaye, ni uw'agaciro gakomeye cyane. Hanyuma nyemerera umwigisha n'umwigishwa tugabanire umugisha, ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe. Urukundo rwawe n'imbabazi zawe Mwami ziganze kandi zigaragare kuri twe. Mwuka wera dushyigikire muri byose, dusabe tubyambaje mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera, amen. Hanyuma reka dukomeze tuganire, twumve icyo Imana iduhamagare. Reka twifashishe ijambo ry'Imana. Turasanga mu gitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro. Igitabo cya Mose cya mbere cyitwa Itangiriro, igice ni cya 25. Turasoma umurongo wa 21. Haravuze ngo igice ni cya 25, igitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro, igice ni cya 25, umurongo wa 21. Haravuze ngo Isaka yingingira umugore we Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda. Reka nsubiremo. Isaka yingingira umugore we Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda. Imana itugirire neza. Hanyuma reka tuze kongera hano iri jambo, iri jambo riri none mu Itangiriro n'ubundi 30:22. Itangiriro 30:22. Haravuze ngo Itangiriro n'ubundi aho turi, igice cya 30 murongo wa 22. Haravuze ngo Imana yibuka Rasheli iramwumvira izibura inda ye. Kansubiremo. Imana yibuka Rasheli iramwumvira izibura inda ye. Imana iduhana umugisha kandi tugire neza. Reka dusome igitabo cya kabiri cya Samweli. Igitabo cya kabiri cya Samweli. Hanyuma turasoma igitabo cya kabiri cya Samweli. Hanyuma turasoma igice cya 11 umurongo wa 4. Haravuze ngo nuko Dawidi yohereza intumwa ziramuzana aziwe, bararyama mu dukubo kuko yari yitunganyije akiza imyanda, maze asubira iwe. Kansubiremo. Nuko Dawidi yohereza intumwa ziramuzana iwe, bararyama mu dukubo kuko yari yitunganyije akiza imyanda, maze asubira iwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana itugirire neza kandi Imana itwambike imbaraga, kuko Imana yo kwizerwa. Tugiye kuganira kuri iri jambo. Ni ikiganiro abantu benshi bakunda kujyaho impaka, ni ikiganiro abantu benshi batakunda kwemera, ni ikiganiro abantu benshi badakunda kwiyumvisha. Ariko kuri iyi nkuru, kuri uyu munsi, muri uyu mwanya, mu nkuru nkuzaniye cyangwa ijambo ry'Imana nkuzaniye, tugiye kuganira ku ijambo ryitwa karande. Karande cyangwa se imyuka y'uruhererekane. Karande ni iki? Ni imyuka y'uruhererekane idukurikirana mu buzima bwa buri munsi,
kandi karande zikurikirana abantu bazima bariho, ntabwo zikurikirana abapfuye. Ni imyuka ikurikirana abantu bariho. Rero Imana itugire neza, kandi iyi ni message maranye imyaka myinshi kugira ngo nyigezeho abantu batuye isi, kubumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abumva ururimi rw'ikirundi, kuko ni indimi zifitanye isano, muraza kunyumva cyane. Rero izi nyigisho ya karande bisaba ibintu bibiri ngiye kubabwira kugira ngo uyigishe cyangwa se uyibwire abantu. Icya mbere ni ukuba warayihishuriwe, icya kabiri cyangwa se no kuba warayigishijweho n'Imana ikaguhaho ubumenyi kugira ngo ubutambutse ubuhe abandi. Imana itugire neza. Karande ni ijambo rikomeye. Iyi message nyihabwa ivuga ku bintu bya karande nayihawe mu mwaka w'ibihumbi 2017. Umwaka wa 2017 nibwo nahawe iyi message. Ndibuka Imana isanga yaransanze irambwira ngo mwana wanjye senga cyane kugira ngo nkukureho karande. Mbaza Imana nti Imana, karande ijite kuko mvuka mu rugo rw'abakristo, kuko mvuka mu rugo rw'abatambyi, kuko mama yari umudiyakoni, mama yari umuhanuzi, impano nyinshi mama yari afite n'izo atari afite. Nge na murumuna wanjye twasigaye turi babiri, ko mama yitabye Imana 9 kandi twarazisigaranye. Kuko iyo umubyeyi akishijwe neza bagiriye neza abana bazamukomokaho. Abanyarwanda bari abahanga. Karande ijite mpabwa iyi message 2017, ariko uyu mwanya mbabwira nibwo Imana inyemereye kugira ngo nyitambutse nyibagezeho. Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana yacu ishimwe. Imana ikomeze kubaho n'amahanga yose. Hanyuma Imana nibwo nayibwiye ngo ngwino usure unganirize umbwire karande niki, ni ibiki, karande imeze ite, karande bigenda gute, bihagaze gute. Imana itugire neza kandi itwambike imbaraga. Imana ibwa yinsobanura, niyo mpamvu ngiye kubagezaho inyigisho kandi izagira abantu benshi bohora. Uraza kumenya ahantu bipfira, uraza kumenya imbogamizi ufite, uraza kumenya intambara urwana nayo, uraza kumenya amakuba yawe, isano y'ahaturuka. Imana itugire neza, kuko nagira ngo mbibutse ko benshi bakunda kuhakana ngo karande ngo ntizibaho. Zibaho, kubera ko mu bitabo bya teoloji ntabwo byemera karande. Impamvu bitemera karande ibitabo bya teoloji nuko karande ntabwo karande ari ibintu wavuga bifatika wagaragariza amaso y'abantu. Ni imyuka y'uruhererekane, ni imyuka idukurikirana, ntabwo ari ibintu bifatika. Ariko ku barimu ba teoloji abo twaganiriye nabo benshi batandukanye mu bushakashatsi maze iyo myaka yose nkora, nuko karande barayemera noneho kandi barayize, nabo yagiye bageraho. Uyu mwanya tuvugana nagira ngo mbibutse ko ibintu byose wakora byose ntabwo ushobora guhakana ahantu ukomoka n'ahantu uturuka. Mu bintu byose wakora ntushobora kwihakana aho uvuka, aho ukomoka n'aho uturuka. Ni nayo mpamvu kandi impamvu utayihakana niyihe. Niyo dukoze amakosa umuntu akubaka ahantu ari ariko ntiyibuka aho yavuye, burya haba hari ikintu kizatuma haba hari igikorwa kizaba kikagusubiza iwanyu cyangwa kikaguhuza n'abantu b'iwanyu. Icyo gihe utagize uruhare rwo kugira ngo uhubake neza, bizasenya ibyo wubatse imyaka myinshi, igihe kirekire n'ahantu utuye. Biragusaba ko wubaka iwanyu, wubake aho utuye, ariko unubake n'iwanyu. Hari abantu bakora amakosa rimwe na rimwe bakihakana ababyeyi bababyaye. Ibyo ntabwo ari byo, ntabwo bikuraho uriwe, ntabwo bikuraho ababyeyi bakubyaye. Iteka ryose umubyeyi ahora ari umubyeyi, igihe cyose wakubyaye ahora ari umubyeyi. Na Bibiliya yabigarutse iravuga ngo umuntu utubaha umubyeyi wo ngo abakoze amakosa akomeye cyane. Imana itugirire neza kandi itwambike imbaraga. Rero abahanga bakuvuga ko iyo umuntu umwana avutse hagati y'umugabo n'umugore mu buryo buri biologike cyangwa se mu buryo bw'abaganga, ku bahanga bakubwira ko umwana yavutse 95% iyo adafashe imico ya se afatiye mama we. Rero niyo mpamvu kenshi kandi niyo adafashe imico ya se cyangwa mama wafata iyo mu muryango iwabo. Niyo mpamvu nagira ngo mbabwire ngo abanyarwanda bari abahanga, baravuze ngo uwibahetse ababwiriza uri mu mugongo. Bivuze iki? Biravuze ngo iyo umubyeyi ari umujura ababwirije umwana ahetse cyangwa yabyaye ngo ngewe ni ibyumwe ariko wowe uzibe 5 cyangwa se 10.
niyo mpamvu iyo umubyeyi ari umusambanyi bivuze iki? Biravuze ngo njyewe nsambanyije 2 3 ariko wowe uzasambanye 20. rero iyo tugize imico mibi n'ubuhamya bubi, nyaboneka ntabwo ari wenyine uba wigira n'abo wihemukira, oyaye, ahubwo ubuhemukira n'abagukomokaho, abo wabyaye, abo uzabyara, ubagiriye nabi, kuko uba uri kubaha umurage mubi, irage ribi. Imana itugire neza, Imana itwambike imbaraga. Hanyuma rero ndagira ngo mbasabe, iyi nyigisho irakomeye, ntuze gucikanwa, uyikurikirane yose. Iki ni igice cya mbere, nzabashakira cyangwa se ndaza kuzabagezaho igice cya kabiri cy'uburyo umuntu akira noneho karande nyirizina. Umuntu azikirate, azicikate. Imana itugirire neza kandi twambike imbaraga. Niyo mpamvu ku baganga cyangwa se ku babyeyi iyo batwita umwana, hari umuziki wa piano wa senti wagenewe wumvisha umwana umutwite kugira ngo bimufashe mu bwonko kugira ngo akure neza. Ijambo rya kabiri nanone kandi, iyo umubyeyi atwite, niyo mpamvu umuganga amubuza kurakara no kuvuga nabi n'umujinya. Kubera iki? Nuko impamvu amubuza kurakara no kugira umujinya ni ukugira ngo bitagira ingaruka ku mwana atwite, kuko nubwo umwana ari imbere ariko amenya ibibera hanze. Iyo urakaye, wa mwana avuka ari umunyamushiha. Iyo ukunda guseka, umwana avuka aseka. Ni nayo mpamvu kubizera kubasenga, iyo umubyeyi atwite umwana akajya amukoreraho amasengesho, akamutoza gusenga. Ikindi, iyo utwite umwana ukajya umutereraho amakorasi, ukamwumvisha indirimbo z'Imana, ukamwumvisha uturirimbo tw'Imana dutuje, uyu mwana avuka afite umunezero, yishimye, kuko nibyo wamuraza akiri mu nda umutwite. Rero Imana nagira ngo ngusabe wirinde cyane, kuko amaraso yacu yo mu muryango ni ikintu gikomeye cyane kidukurikirana, ni ikintu Imana yaremye mu buryo budasanzwe bukomeye, kandi Imana itugire neza, itwambike imbaraga. Ni ikintu utabona uko ugihindura, kuko amaraso y'umuryango aradukurikirana. Iyo tugize umugisha rero, akaba ari amaraso yo mu muryango cyangwa se ababyeyi bacu bararanzwe n'ibyiza, ni nako nanone uwo mugisha tuwubonye uwusigasire. Nawe uvuka mu babyeyi bakijijwe, ni umugisha udasanzwe uwufite ukomeye. Kuko bivuze iki cyangwa umumaro wabyo ni uwe wo kubyarwa n'ababyeyi bakijijwe. Biravuze ngo niyo wagera mu gihe cy'intege nkeya, Imana Data ijya izirikana isezerano yagiranye n'umubyeyi wakubyaye. Hari isezerano Imana iba yaragiranye n'ababyeyi bacu bakidutwite, kubera ko batujyanye mu bihe byo gusenga. Imana ikavugana n'inda zacu turi mu nda z'ababyeyi bacu, turi urusoro mu nda y'ababyeyi. Imana igatangira kuduha amasezerano. Imana ishimwe. Rero ariko wa wundi ufite ababyeyi badakijijwe, bivuze ngo we ni ukwirwariza, ahubwo wagombye gushishikara no gushyiraho imbaraga nyinshi n'umwete mwinshi wo gushaka Imana mu maso y'Imana. Imana iduhana umugisha. Hanyuma reka twinjire neza mu mizi. Karande ni iki? Karande ni uruhererekane nk'uko twabivuze rwo mu miryango iwacu rudukurikirana. Hanyuma nagira ngo mbanze mbatandukanyirize karande n'ikigeragezo bitandukaniye. Igihe ibintu bikubaho, iyo urebye mu miryango ukitegereza ugasanga ibintu biri kukubaho, hari abandi muri famiye byabayeho, hari abandi byagezeho, hari abandi bahuye nabyo. Biravuze iki? Biravuze ngo iyo ni karande irimo ikukurikirana. Ariko igihe ibintu uhuye nabyo muri famiye usanze nta wundi muntu wahuye nabyo, nta wundi muntu, ugaperereza muri famiye mu gisekuru wanyu ugasanga nta wundi muntu byabayeho, iryo ni ishuri ryawe, ni ikigeragezo cyawe ku giti cyawe. Ibyo ni ibibazo byawe ku giti cyawe, ni amakuba yawe. Ariko igihe ibintu usanze biri kukubaho muri famiye, hari abandi bantu byabayeho, iyo ni karande, ni uruhererekane rukomeje gukurikirana. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga. Wowe unyumva, uraza kumenya ahantu watakariye, uraza kumenya ahantu wamburiwe, uraza kumenya ahantu wasigariye, uraza kumenya ahantu waburiye amahirwe. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga. Kandi ikindi nanone, karande, reka twinjire muri karande nyirizina. Karande zirimo ibice bibiri. Igice cya mbere, hari karande z'ibyaha, hari na karande zitari iz'ibyaha. Hari karande z'ibyaha na karande zitari iz'ibyaha. Reka mbanze mvuge kuri karande z'ibyaha. Hari karande wo gusambana, ugasanga mu muryango wanyu mwese muri abasambanyi, karande w'ubusambanyi.
hari karande wo kwishingira, ko no kwishingira ni icyaha. Ugasanga muri famiye nta wakoze ubukwe mwese muri ishingira. Hakaza karande wo kubeshya, ugasanga muri famiye mwese murabesikoro, murabeshya, byarabakurikiranye, se wenyine gusa ubikora, no muri famiye abandi babikoze, mukuru wawe yarabikoze cyangwa murumuna wawe yarabikoze, murumuna wawe yarishingiye, mukuru wawe yarishingiye, ugasanga n'uruhererekane, mukuru wawe yaribye, murumuna wawe yaribye, so wawe ni umujura, byarabakurikiranye. Karande w'ubusambanyi, hari karande w'ubusinzi, iyo ni karande y'ibyaha. Karande w'ubusinzi, ugasanga mwese munywa iza yose, muri bakazizi, mwese munywa inzoga, mukubita amacupa, murara mu kabari, ugasanga neza ni ubworerekane bafite. Imana itugire neza. Hari karande w'ishyari, kuko karande w'ishyari nayo cyo ni icyaha, kugira ishyari. Ugasanga umuntu nta kintu mupfuye, ntacyo wamutwaye, nta samu mubangikanyije, nta rubi mubangikanyije, nta wamwambuye, ariko akakugira ishyari kuko wambara neza, akakugira ishyari ry'uko wize, akakugira ishyari ry'uko abana bawe ari beza, akagira ishyari ry'uko abana bawe biga, akagira ishyari ry'uko wabonye akazi, akagira ishyari ry'uko ugiye gukora ibirori. Mbese karande w'ishyari. Hakaza karande w'inzangano, ugasanga abantu mu muryango iwabo nta wemera undi, buri wese arirwariza, buri wese arimenya, ntawe ukandagira mu rugo rw'undi, nta wemera undi, buri wese arwanya undi, buri wese ntiyemera undi. Rero Imana itugire neza iyi karande, Imana izibarinde. Karande ni nyinshi z'ibyaha. Karande wo kubeshya nawe yivuze nayo. Reka none ntangire mvuge mbahingero kuri Bibiliya, uburyo Bibiliya nayo yabigarutseho ku bantu bagize izo karande. Dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cya 2 cya Samweli, igice ni cya 11 umurongo wa 4. Uyu ni Dawidi ngo atumaho intumwa zizana muka Uriya, hanyuma ngo yaramubonye amubengutse arimo yoga, ari mu rukarabiro arimo yoga, ngabona ibibero byabona asa neza, ameze neza, ateye neza. Hari imvugo z'iki gihe bakoresha ariko ntakoresha kuri kamera. Ngabona arasa neza, afite isura nziza, afite ibyangombwa byose mbese umwami yifuza. Ariko uyu mugore ni wa Uriya, ntabwo ari uwa Dawidi. Ngamutumaho intumwa, aramuzana ngo bararyamana, barasambana, bakora icyaha cyo gusambana. Abayinjije karande ako kanya w'ubusambanyi mu muryango we. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga. Hanyuma icyakurikiyeho ni ikihe? Nyuma naratangaye cyane, abahanga bavuga ko Dawidi, ni ibitabo bivuga ku ruhande, ntabwo ari Bibiliya ibigaragaza nyirizina. Ibitabo by'abahanga bigaragaza ko Dawidi nawe yavutse ku nshoreke, ariyo mpamvu atahawe amahirwe. Tuzabigarukaho mu rindi jambo mu bizindi nyigisho zitandukanye. Uyu mwana nawe yavutse mu buryo butunguranye, cyangwa se yavutse mu buryo bw'umugabo n'umugore, ariko batasezeranye mu mategeko ya leta ndetse n'ay'Imana. Nibo twita abana ngo ni abana b'urukundo, n'irindi zina bashatse ry'inyabupfura bazanye abantu bagenda bazana ikinyabupfura cyinshi cyane, kandi nabyo ni byiza. Rero Dawidi yavutse muri ubwo buryo budasanzwe ku nshoreke. Hanyuma nimwumva igitangaza, muka Uriya nawe, Dawidi amaze kwica Uriya, muka Uriya yaje kubyanana n'uyu Dawidi babyarana umwana witwa Salomo, ari nawe wamusimbuye ku ngoma. Mwumve, Dawidi yavutse mu buryo bw'ishoreke, ariko n'umwana ugiye kumusimbura ku ngoma nawe avutse mu buryo bw'ishoreke. Mwumva aha hantu, avutse mu buryo bw'ishoreke. Uyu mwana niwe wamusimbuye Salomo. Aba ni abagabo, cyangwa se ni abagabo bakoze ibikorwa dushima n'uyu munsi Bibiliya ivuga, basenze Imana, begeranye n'Imana, babana nayo, bazi ubwiza bw'Imana, bazi uko Imana ikora, bazi uko Imana ivuga, bazi uko Imana igenda, bazi uko Imana, bazi ibyo Imana ishaka. Ariko bagiye bagira nabo aho bagira intege nkeya. Abantu benshi ntibakunda kugaragaza intege nkeya zabo, ariko barazigize, kuko mu by'ubu buzima turi mu rugamba, turi mu ntambara, turi mu rugendo rwo gukiranuka. Rero muri urwo rugendo Satani ajya turasa, ubundi Imana ikatwomora. Imana itugire neza. Benshi ntibakunda kugaragaza intege nkeya zabo, ariko bagiye bazigira. Imana itugire neza. Hanyuma Salomo nawe, kubera wa muzi ya karande y'ubusambanyi ise Dawidi yinjije mu muryango, nimwumve ibyaje kuba. Ngo umwamikazi w'Isheba muri Etiyopiya, ngo yari umugore mwiza w'ubunyaburanga, wananiye abagabo bose, yari atunze, ntacyo yari abuze, ntiyasabirizaga, abagabo baraterese, yarabanze, yarabengaga cyane ku rwego rukomeye. Ngo ariko yumve amateka ya Salomo, ngo arahaguruka, nta umuntu ujya asura umwami imbokoboko. Iyo usura umwami uzana amaturo, iyo usura umwami uzana ibyo kumutura, uzana ibyo umuza, nubwo yaba afite ibya mirenge ariko uramutura.
kuko ibimunezeza umwami ntabwo ari ibintu bihambaye kuko aba afite byinshi. Ngashyira amaturo n'amatandiko ku ndogobe ye, hanyuma aza gusura Salomo ngo baratembera, amutembereza mu busitani, amutembereza aho atuye, ngo niwe muntu wari ufite zahabu. ari mu bantu bambaye neza, biravuze ko bambaye neza kuva isi ibayeho kuzanangira ngo irangiye, kuko yambaye neza, biri namugaruka ngo yasaga neza. Ibintu byose byari zahabu, uburiri ari zahabu, ameza ari zahabu, intebe ari zahabu, uburiri byarangiye baryamanye barasambana kubera ya karande yonse mu maraso ya se Dawidi. Imana itugire neza. Hanyuma nyuma yaho nanone kandi naratangaye cyane, ngo Amunoni aza kubwira nyirarume cyangwa se wabo niko namuvuga, ari we Yonadabu. Hanyuma aramubwira ngo nagiriye irari mushiki wanjye, nagiriye irari mushiki wanjye, none nakora iki? Ngamugira inama nyirarume, aramubwira ngo wowe wirwaze wirembeshe, numara kwirwaza ukirembesha, umaze kuremba ubwire papa, ubwire so wawe ko nta wundi muntu ukeneye Tamari mushiki wawe, kandi mubwire ko ukeneye kugira ibyo urira mu biganza bye, ukeneye kurira mu biganza bye. Imana itugire neza. Ngo arirembesha umuhungu, aranabikora. Amaze kwirembesha, ariko naratangaye, abantu bajya birembesha bakirembesha kandi ni dayimoni ubarwajije bakimugaza ngo barapfa. Uzabari kurebe ko bari bupfe, ntabwo bazapfa. Ni tekinike ya Satani, ni amajwi ya Satani yo kugira ngo ukore amarorerwa, ntabwo ari byo, ntukabikora. Hanyuma ngo birangije arirwaza rwose, aranabikora. Umwami ngahagere, aramubaza ngo mwana wanjye byagenze gute? Ati ndarwaye, ndarembye, kandi umuti wanjye ubitse muri Tamari. Ariko naratangaye, mwumve, ng'ibitaro byanjye biri kuri Tamari, indyo nziza yanyize iri kuri Tamari, ikinini cyanjye ni Tamari wenyine nkeneye. Hanyuma aravuga ati okay, mushiki wawe ngaho genda kurwaze. Ngatuma mushiki wawe amushyira umutsima, ngo mu gihe arimo arira, agiye kumuha umutsima, ngo Amunoni abwira Tamari ngo nyegeranire mu biganza, simbasha kwitamika. Izo ni tekinike Satani agenda azana mu bantu kugira ngo atwangirize ubugingo ndetse n'umubiri. Hanyuma ngo ngamwegere, ngo baramusumiriye, arimo arira mu biganza bye, ngamusumiriye, noneho ngo ahita amwenda, aramusambanya, ngo havuka urwangano rukomeye mu muryango, baranicana birakomera. Iyo ni karande yo gusambanya. Reka mvuge indi karande muri biriya yabayeho ku bakozi b'Imana. Karande kuri Aburahamu yakoze icyaha cyo kubeshya, ngo bigeze bagera mu mage cyangwa mu moshya, cyangwa se babasatiriye bageze aho batari buze kwikura, ngo hanyuma noneho ngo Aburahamu ngahita abeshya ngo Sara ntabwo ari umudamu wanjye, uyu ni mushiki wanjye. Icyo ni icyaha cyo kubeshya yakoze. Igitangaza gikomeye, uzi ko na Isaka ari aho yageze nawe akabeshya ngo uyu Rebeka ntabwo ari umugore wanjye, ni mushiki wanjye. Kubera iki? Ni ya karande yo kubeshya yaje mu muryango iwabo. Narababaye cyane ko twagiye tugira abigisha baca ibintu hejuru, babembekereza ibintu, baryoshya ibintu, batabwiza abantu kuri. Narababaye cyane, agenda karanyica. Imana itugire neza. Imana yaje kunsobanurira, bakunze gukoresha ijambo Paulo yavuze, aravuga ngo iyo umuntu yakire Kristo nk'umwami n'umukiza, ababaye icyaremwe gishya. Iyo ibya kera biba bishize, biba bihindutse bishya. Nimwumve, Imana yambwiye iki? Yarambwiye ngo muri iri jambo mvuze ntabwo yavuzemo karande, ariko kenshi bitewe n'abigisha cyangwa kugenda dukopera ibintu hirya no hino, dutoragura inyigisho z'abandi, tukavuga ibintu tutasomye tutazi neza, ntabwo yavuzemo karande. Oya, ahubwo Mwuka Wera, Imana yaransuye irambwira ngo niki yaravuze. Nuko umuntu avuye mu mirimo mibi atangiye imirimo myiza. Nuko umuntu avuye mu kiciro cy'ibibi agiye kujya mu kiciro cy'ibyiza. Nuko umuntu ahinduye imirimo ya kamera yiretse agiye gutangira gukora imirimo myiza. Imana itugire neza. Ariko ntabwo karande yo irimo, kuko karande ni intambara turwana nayo muri ubu buzima busanzwe. Karande ni nk'uko uhura n'ibigeragezo, uhura n'amakuba, ni nk'uko upfusha, ni nk'uko ubabara, ni nk'uko urwara,
ni nk'uko ukomereka, ni nk'uko ukora impanuka. Nayo n'indi ntambara tugomba kurwana nayo ku ruhande tukiri muri iyi si. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga. Rero ntabwo yavuzemo karande Pawulo, ahubwo yaravuze ngo umuntu ahinduye stati. Haleluya. Ahinduye irangamimerere, ahinduye icyiciro yari arimo, hari ikindi cyiciro agiyemo, ahinduye urwego yari arimo, hari urundi rwego agezemo. Haleluya. Ahinduye inshuti yagendanaga nazo, agiye kubona izindi nshuti nzima kandi z'umumaro. Imana ishimwe. Ahinduye aho yari atuye mu mudugudu mburamumaro, agiye gutura mu mudugudu wo kubaha Imana. Imana ishimwe. Nibyo yari avuze. Ndafashijwe. Haleluya. Imana ihimbazwe. Mbese ahinduye imvugo mbi zamurangaga, agiye gutangira imvugo nziza. Haleluya. Ahinduye imbuto mbi abantu bamubonagaho, agiye kwera imbuto nziza. Haleluya. Ahinduye imyambaro mibi yari afite, agiye kwambara undi mwambaro muzima mwiza. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Ahinduye ikirere abagamo kibi gifunze cy'umwijima, agiye mu kirere gikeye kirimo umucyo wera, kirimo umucyo w'Imana. Haleluya. Avuye mu mwijima, agiye gucanirwa n'inyenyeri yo Kristo. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Ariko ntabwo bikuyeho karande, kuko karande ni intambara umuntu araza kugenda arwana. Imana ishimwe kandi tugire neza, twambike imbaraga. Izo ni karande z'abantu muri Bibiliya, niyo ni verise, ni ibitabo, ni ijambo ry'Imana Imana yampaye kugira ngo nzarikoreshe, nzaryifashishe mbasobanuriye message maranye imyaka myinshi ntaratangaza. Ariko Imana inyemere kugira ngo nyitangarize abatuye isi, abumva ururimi rw'ikinyarwanda bose n'abandi bazasobanura mu ndimi z'amahanga, umenye karande niki. Imana itugire neza. Reka nkubwire, mu byo wakora byose ntacyo wakora ngo gihindure aho uvuka n'abakubyaye. Nyaboneka ahubwo senga cyane. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga. Hanyuma hari karande. Ngeze ku cyiciro cya kabiri cya karande. Cya mbere ndangije ni icyiciro cya karande z'ibyaha. Ngeze ku cyiciro cya karande zitari iz'ibyaha. Karande zitari iz'ibyaha ni izihe? Hari karande yo kutiga, kutajya mu ishuri. Amaraso yo mu muryango ajyaza akakuburana ngo runaka yiga teke iwacu nta wize. Hari karande yo kubura ubwenge mu ishuri, ugasanga abana bawe nabaswa, noneho bo banarigezemo ariko bakabura ubwenge. Hari ababyeyi bafite abana babo babuze ubwenge, nyamara ugasanga si bo bonyine, no mu muryango iwabo nta bize, no mu muryango iwabo nta watsinze, nabaswa. Imana itugire neza. Hari karande yo kutaberwa. Nubwo wakwambara ibihenze, ndaguhakaniye, nubwo wakwambara ibihenze ukaba udashobora kuberwa, njye nakwambara ibya make nkaberwa kukurusha. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga. Hanyuma none ikindi, hari na karande wo kubura ibitotsi. Ugasanga mu muryango abantu ntibabona ibitotsi, ntabwo basinzira hafi ya bose. Si we wenyine no mu muryango, hari abandi bagize icyo gishakwe. Hakaza karande yo kurwara pararize, si we wenyine uyirwaye, no mu muryango hari abandi bayirwaye. Hakaza karande yo kurwara hypertension, ugasanga si we wenyine, no mu muryango hari abandi bantu bayirwaye. Ugasanga ikindi, hari karande yo kurwara imivuduko y'amaraso, ugasanga si we wenyine, hari n'abandi bayirwaye, barwaye pressure. Ugasanga mu muryango hari abantu bagira karande yo kurwara umutima, si we wenyine uwurwaye, no mu muryango hari abandi bawurwaye. Imana itugire neza. Ugasanga si wowe urwaye umwijima mu muryango, hari n'abandi bawurwaye muri famiye. Ugasanga si wowe urwaye amaso gusa, no mu muryango hari abandi bayarwara. Urwo ni uruhererekane rwo mu muryango. Ni karande, ni imbaraga, ni urukurikirane, ni imbaraga zidukurikirana zitunaniza muri ubu buzima bwo gukizwa no mu buzima busanzwe. Kandi mbibutse ko karande zinaniza abantu bakijwe n'abadakijijwe. Karande zinaniza abantu bazi Imana batayize. Ntimuzagire ngo nitwe twenyine abasenga tuzifite, n'abadasenga barazifite. Niyo mpamvu bajya gushaka intsinzi mu bapfumu, nuko karande nabo bazifite. Niyo mpamvu bashaka intsinzi ariko ntayihari, intsinzi iri kuri Yesu wenyine. Imana ishimwe. Niyo mpamvu bajya gushaka ibibarinda, nyamara ntabyo. Yesu ni ufite uburinzi bwuzuye. Haleluya. Imana ishimwe. Yesu afite uburinzi bwuzuye budasanzwe. Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma ni uruhererekane. Imana itwambika imbaraga. Abagira karande z'ubwambuzi, ugasanga bose baba mu madeni. Si we wenyine, no mu muryango hari abandi byabayeho. Hari
hari abagira karande wo kudatunga imodoka, ugasanga muri famiye nta modoka yahageze yahakandagiye kubera ikintu uruhererekane rukomeje kugukurikiranaho mu buryo utazi. Hari hanyuma kandi ugasanga hari karande wo kudatunga perimi, si we wenyine muri famiye ntabayifite. Izo ni imbaraga zikunaniza kuko ntabwo ari we wenyine utarayitunga, ndetse waranabigerageje birangura bihirimbanira urarwana birangura tsindwa inshuro nyinshi. Kubera iki? Ni impamvu za karande ikunaniza. Imana itugire neza. Hari karande kutubaka inzu, ugasanga abantu bose bapfira mu bukode, nta muntu n'umwe ujya wubaka inzu ye ku giti cye ngo ayihagarike. Muri famiye hari n'abandi bose bari mu bukode bagapfira mu bukode. Imana itugire neza, si we wenyine. Uragomba rero kumenya ahantu byapfiriye. Imana itugire neza. Hari karande wo kuba abaja b'abandi, gukorera abandi, ugasanga mu buzima bwabo mu muryango nta wundi ntabwo bigeze baba bakoresha abandi mu muryango. Ntawe ugeze akoresha abakozi wabi, ahubwo ntigeze akoresha abandi bakozi, oya, ahubwo bagiye bapfa bose ari abagaragu b'abandi. Ugasanga bakorera abandi mu buzima bwabo, abagaragu bababoyi bose bakorera mu ngo, ababoyi bo mu rugo bakora n'indi mirimo. Ntabwo ari gusuzugura aka kazi, ariko iyo ari karande usanga no muri famiye hari abandi byagiye bibaho. Ariko niba atari karande ukaba uri muri ako kazi nubwo gasuzuguritse, ntabwo ari kugapfobya. Bivuze ngo niwihanganije Imana izagushyira ku kandi kazi keza. Igushaka gusobanura karande icyo ari cyo. Ugasanga abantu bafite karande yo kudacuruza mu buzima bwabo, ntibajya bacuruza ngo byemere. Kandi si we wenyine, hari n'abandi babigerageje biranga barahomba babitangiye, hari n'ababitinya kubitangira. Imana itugire neza. Iyo ni karande mbi cyane yo kudacuruza. Hari karande noneho wo gufata ibintu mu ntoki bikagucika, mu biganza bikagucika. Ugasanga si we wenyine muri famiye, hari abandi byabayeho, ari byo twita ngo ni inyatsi. Ugasanga amafaranga uhembwa aza ari munsi y'ibibazo ufite. Mu yandi magambo, ibibazo byawe biraruta amafaranga uhembwa, ibibazo byawe biraruta umushahara uhembwa. Bimeze nk'agatonyanga mu nyanja. Kubera iki? Haza ibibazo bitunguranye bya hato na hato, kuko ufite karande w'inyatsi, ufite karande wo kutakira ngo ukomeze. Imana itugire neza. Hari n'abantu bagira karande wo kudahabwa, bo bahora muri karande wo gusabiriza gusa. Abantu bafite karande yo gusabiriza ntabwo bajya bahabwa, ubwo barasabiriza gusa. Kubehe iyo ni karande mbi, kuko uyu muntu yari muri ubu buzima bwo gusabiriza, ahora iteka ryose yumva nta cyizere yifitiye, ahora iteka ryose yumva nta cyiza yabona, nta cyagera mu biganza bye, ntiyatera imbere, yumva nta munezero yagira, yumva mbese ahora afite ibicanege. Mbene abangaba bafite izi karande bahora iteka ryose birebera mu mateka y'ibyahashize, ntabwo bumva ko amateka yabo yahinduka. Bahora iteka ryose bibirebera mu bibazo, ntibirebera mu bisubizo. Imana itugire neza. Bahora iteka ryose nta cyizere bigirira, ahubwo bahora bakigirira abandi. Mbese bahora ibyiza bitwerera abandi, bumva ko nabo bitabageraho. Ariko iki kiganiro kiraza kugira umumaro. Imana itugire neza kandi itwambika imbaraga, kandi Imana igire kuvana naho ikugeza. Imana igutabare kandi ikurengere, ikurwanira intambara, zaba izo waruzi n'izo utaruzi. Niyo mpamvu Imana nyisabye kugira ngo igire ibavana naho ibageza. Naho izi mbaraga twese turazifite, haba usenga, haba umutambyi, haba umupasiteri, habe bishopu, habe apotere, habe nande, haba umuhanuzi. Imana yari yose ufite imbaraga zikurwanya zo mu muryango, kuko ni intambara turwana nazo. Kubera iki? Mu Rwanda mwibuke neza ko agakiza cyangwa se abamisiyoneri bazanye ijambo ry'Imana, iyobokamana mu 1940 nibwo agakiza tukakiriye. Hanyuma mbere yacu imiryango yacu yaraterekeraga, barabandwaga, basengaga ibigirwamana, basengaga nyabingi, basengaga ryangombe. Rero noneho twebwe tumenya agakiza vuba. Ikindi cya kabiri, mwibuke ko neza yuko nanone ntabwo turi Abisiraheli mu maraso nyirizina, turi Abisiraheli ku bwa Yesu twakiriye, twari abanyamahanga. Tubona agakiza, Imana iratwakira ariko ibinyuje muri Kristo Yesu. Haleluya. Imana itugirira icyizere binyuze muri Kristo Yesu. Imana iraturokora. Haleluya. Binyuze muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Rero imiryango yacu kera yarabandwaga kandi iterekera. N'uyu munsi turacyafite ibyo bishakwe. N'uyu munsi abantu bafite intambara barwanye nazo, zibananiza, zibagora. Kandi mbibutse ko iyo ucitse karande za papa wawe na mama wawe,
ariko ntabwo ucitse iza nyokorume, ntucitse iz'abanyogosenge, ntabwo ucitse iz'abasogokuru wawe na sogokuruza wawe na nyogokuru wawe. Urwo ruhererekane rw'imiryango ruradukurikirana mu bintu byose dukora, muri geste cyangwa se muri sinye, ibimenyetso utanga iyo urimo uvuga, uko utambuka, uko urya, uko ugenda, uko usura abantu, uko ubanye n'abantu, uko usenga, uko ubana n'Imana wowe usenga nawe udasenga, uko witwara mu myitwarire yawe. Ntihashobora kuburamo imyitwarire yo mu muryango iwanyu, yaba ari iya so cyangwa iya mama wawe, uko yavugaga mama wawe cyangwa papa wawe, uko yakoraga, uko yitwaraga, uko yatambukaga, uko yifataga imbere y'abantu, uko yasubizaga, uko yabanaga n'abantu, ineza yagiraga, uko yasengeraga abantu, uko yatabaraga bari mu byago. Ntushobora kuburamo imyitwarire ya papa wawe, mama wawe, nyogokuru wawe, sogokuru wawe, sogokuruza wawe, nyogokuruza wawe, nyogosenge, nyokorume. Ntihaburamo imyitwarire yo mu muryango. Niyo mpamvu babyeyi mu nyumva munkurikiranye, namwe bene data dusangiye muri iki kiganiro, mugize umugisha. Iyi ni message maranye imyaka myinshi kandi ikomeye, ntajya nkunda kubona abantu benshi bayigishaho cyangwa bayivugaho, ariko sinabarenganya. Nababwiye ngo ni impamvu z'uko batayihishuriwe, kabiri ni impamvu z'uko batayigishijweho n'Imana kugira ngo bazayigishaho abandi. Ariko wowe unyumva, nawe uzabyigisha abandi basobanurire. Dufite karande zitunanije nyinshi zo mu buryo bumwe cyangwa mu bundi, zitugoye, zo hirya no hino. Imana itwambika imbaraga, kandi Imana iturengere, kandi Imana ituyobore, iduhaze ibyiza. Nshuti yanjye, izi karande ziratunaniza, karande mu buryo bumwe cyangwa mu bundi. Harabagira karande wo kurwara sida, basanga muri famille bose barwara sida. Harabagira karande wo gusenya urugo, ingo zabo ntabwo zubakwa ngo zikomere, zirasenyuka. Ariko wakurikirana ugasanga ntabwo ari bo bonyine, ahubwo si bo bonyine, ahubwo ugasanga nyirizina muri famiye bose barasenya, se wa mbere waba usenya. Imana itugire neza. Harabagira karande wo gukenyuka, ugasanga muri famiye hari imyaka batajya barenza, nyamara si we wenyine muri famiye, hari n'abandi bagiye bapfa. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga. Ni nyinshi. Harabagira karande w'impanuka, ugasanga muri famiye bose bakora impanuka, si we wenyine uyikoze, no muri famiye abandi bayikora. Hari n'abagira karande mu muryango wo kuzira ikintu kimwe, ugasanga igare ryabo cyangwa se kibica ni kimwe, bose n'igihinduka. Wakumva runaka twamushyinguye, bagahita bavuga ngo si we wenyine, hari n'abandi muri famiye na runaka yazize ibingibi na runaka yazize ibingibi, si we wenyine ubizize. Rero Imana itugire neza, itwambike imbaraga, kandi itwambike imbaraga idukuze. Imana ndinginze Imana muri iki kiganiro ngo Yesu yongera guhishurire, umenye hano byapfiriye, menya hano bipfa, menya inkomoko y'ibyo uhanganye nabyo. Imana itugire neza, kuko Imana ndayikunze bundi gushya muri iki kiganiro, kuko kizabagira umumaro kandi mu byo mwe. Nyaboneka Imana Data. Niyo mpamvu abantu twakunze kugira izo ngorane, abantu bakigisha babica hejuru. Yadukuyeho karande, twarabatuwe, yazituvanyeho, kandi uri kubabwira ko yazibavanyeho nawe arazifite, nawe ziramunanije, afite ibimugoye, afite ibimunanije. Dukurikiranye amateka y'umuryango we twasanga atari meza, ni mabi. Dukurikiranye ibyo mu muryango we ntabwo ari byiza, biramunaniza. Imana itugire neza, itwambike imbaraga. Rero Imana y'amahoro ibagarukeho kandi ibambike imbaraga. Ndayinginze muri iki kiganiro ngo Imana ize ihere mu mizi. Imana Data. Rero hari n'abagira kandi kudatunga perime, ugasanga mbese karande ziri mu buryo bwinshi butandukanye. Karande ziratunanije, ziratugoye, nizo zinanije abantu basenga. Kandi mbibutse ko iyi Mana Data, impamvu Imana impaye kugira ngo tuganire iki kiganiro, nuko ifite umugambi mwiza. Imana igufiteho umugambi. Nagira ngo umenye urugamba uhanganye narwo, nagira ngo umenye inkomoko y'intambara uhanganye nazo, nagira ngo umenye uruhererekane rwo mu muryango rwagukurikiranye, rurakunaniza, ruragucengera, ruguhera hasi rukugeza hejuru. Izi karande uhangana nazo, kurinda uvuye mu butaka, kurinda cyangwa se kurinda Imana ikuremye mu nda, ugera hanze ugatangira guhangana nazo. Hari nubwo noneho zigutangira ukiri no mu nda y'umubyeyi, ugasanga inda z'abandi zavuyemo. Harabagira kandi gukuramo inda, ugasanga mu muryango
hari abandi inda zabo zavuyemo nawe iyawe ukavuka mu buryo bugoranye cyane bw'igitangaza. kubera iki? ni kandi gukuramo inda ukomeje gukurikirana, kuko waravutse usanga hari izindi nda z'abandi zavuyemo. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga kandi turengere bene data nshuti z'umusaraba. Imana itugire neza. Imana ifite gahunda, Imana ifite umushinga ukomeye, Imana ibantumyeho, Imana hari ibyo yifuza guhindura muri mwebwe. Ndagira ngo mbanze mbasobanurire inkomoko ya karande, ndagira ngo mbanze mbasobanurire karande ahantu ziva, ibyo duhanganye nabyo, ibitunaniza, ibitugoye. Imana itugire neza rero. Imana idusure, nawe igusure, nanjye isure, nanjye ubikubwira izo mfite ndi gusengera. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga, kuko niyo kwizerwa, niyo kwiringirwa ibihe byose, kuko ni umwami w'amahoro, azahoraho ibihe byose. Wongere wowe utariringira Yesu mwiringire. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Rero iki ni igice cya mbere nagira ngo mbagezeho basobanura inkomoko ya karande, hanyuma ntucikwe ukurikirana igice cya kabiri. Noneho turaza kugaruka tureba uburyo karande umuntu azicika, karande uburyo umuntu azicika, uburyo azivamo. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga, kandi Imana iturengere. Murakoze cyane, ndabakunda. Yari Muhodari Vedaste. Hanyuma ntuze kwibagirwa gukanda subscribe ndetse na share na comment, usangize n'abandi inyigisho, kuko abahindura benshi gukiranuka bazaka nk'inyenyeri. Kandi Salomo yanditse ijambo rikomeye mu migani, avuga ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Rero nusangiza umuntu inyigisho, umukuye mu makuba, haraho umuvanye, hari ibyo agiye gusobanukirwa atarazi, hari ibyo yarahanganaga nabyo atarazi. Imana itugire neza kandi twambike imbaraga, kuko niyo kwizerwa, niyo kwiringirwa. Murakoze cyane. Hanyuma reka dusenge. Imana turagushimiye, tumaze gusobanukirwa neza ibyo duhanganye nabyo naho bituruka. Hanyuma rero ukomeza kubahwa n'amahanga yose, uhimbazwe. Bene data, uciye imigozi yari baboshye abari ku isi yose, abanyumva n'abankurikirana, uciye imigozi, unanize byari bibananije. Kandi Mwami, mu kiganiro turaza gukurikiraho, kijye gukurikiraho, ndifuza ko tuza gusengera hamwe no kugira ngo winjire mu mizi, ugire ibyo ukemura. Bamenye intambara barwanye nazo n'ibi byo bahura nabyo. Murakoze kumvisha gusenga no kunyiga kwacu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.